hari byinshi bihora bigirwaho amaka mu mateka y'u rwanda imyaka ihirika ihirika indi igataha byagira mu bakiri bato bo bigashya bitanditse aho byinshi babifata nko kubeshya abandi bati n'imvugo y'ubu bita ngo ugutekinika, kuko ibyo bavuga byinshi biba biri mu bwiru, ubuhanga n'intekerezo z'ihangabuhanga zihanitse ku buryo kubyumva biba bigoranye ariko kandi ukanasanga hazamo n'icyo gikomeye cyane cyo kudasobanukirwa inyito z'ikinyarwanda icyo zivuga umuco n'amateka y'u rwanda ikibazo tugiye kuganiraho uyu munsi ni ikibazo kigira kiti ese koko umwami w'u rwanda yavukanaga imbuto aba turavuga ngo ese abami b'u rwanda bakomoka mu nzu y'abanyeginya ni bonyine bavuka n'imbuto aho ubwami bucikiye ko tutari twabona umuntu bavuga ngo yavukanye imbuto ibyo ngo byari ukubeshya byari uburyo bwo gutekinika kubeshya abantu ngo nta muntu uvukana imbuto imbuto ni ikimera nawe wigeze uvugwa ko yazivukanye ariko impamvu ni ukudasobanukirwa imiti ikoreshwa mu rurimi rw'ikinyarwanda n'ikivuze mu mateka y'u rwanda uyu mwanya rero tukaba tugiye gusobanura uruhererekane rwitiriwe imvugo ngo umwami w'u rwanda yavutse kandi yavukanye imbuto ubusanzwe mu bisanzwe uruhererekane rw'ikinyarwanda kuvukana imbuto bivuga kuvukana umugisha ntibavugaga bati rero umwana i yavukanye imbuto ni ikimenyetso cyavugaga ngo yavukanye umugisha kuruta abandi bana b'ibwami b'ibikomangoma we yagabiwe ingoma kugira ngo azayigabane azungure se ku ngoma iyo bwavugaga batazivukanya imbuto ntabwo ari imbuto izi ngizi z'amasaka n'ibishyimbo ariko na kandi ikindi bakoraga iyo amaraga kuvuka bamupfumbatizaga imbuto z'uburo n'amasaka ndetse n'inzuzi byo kumwereka ngo uvutse witegura ufite ubuzima bw'abanyarwanda mu bwoko kwawe ufite ubuzima bw'igihugu mu biganza byawe ngaho uzorore uhinge utange umugisha abaturage uzatwara bazaba amahoro kandi babiguze ubukungu babeho amahoro ahinda n'ubukungu nziragihombo inzira zose zagenwaga kugira ngo umwami avuke zari inzira ndende n'umwama ubwe ntabwo yegeraga abigiramo uruhare yaba mu gushaka umugore uzabyara umwami yaba mu gushaka ibindi bimenyetso byose biranga ubwami byose n'abiru ni babaga bahihatse ibanga ry'iguma cyane cyane aho bitaga abiru abirubimitsi bakomokaga mu nzu y'abatege no ku banyabutege bwa shango mu basinga bari bashinzwe kwimika abami no kubazungura igihe cyose babaga batanze byagendaga bitewe ubundi mu mateka y'u rwanda abagore b'ibwami babagamo ibice bitatu hari umugore w'ingabwa hari abagore b'imirerwa hakaba nabo bitaga abagore b'imihango aba bagore bose b'ibwami abo umwami yageragamo uruhare gushaka ni babiri bonyine ni abagore b'imirerwa ndetse n'abagore b'imihango naho umugore w'ingabwa wo yashakwaga n’ubwiru kandi agashakwa n'indagwa icyo nicyo tugiye kureba uko byagendaga mu mateka y'u rwanda imiryango bitaga ibibanda ibibanda ni imiryango ine imiryango yagombaga gutanga abagabe kazi bagombaga kuzabyarira igihugu mumuzungura w'umwami imiryango ni abasinga abega abaha ndetse n'abakono muri iyo miryango rero igihe cyageraga umwiru wa nyamweru wo mu bakono niwe wagenaga kavuga ati iki gihe nicyo kigeze abega baramukiwe n'ingoma abasinga baramukiwe n'ingoma abakono baramukiwe n'ingoma abaha baramukiwe n'ingoma noneho rero bakajya kuraguriza umwe ukomoka muri iyo miryango kugira ngo bazarebe uzatanga umugabekazi uzabyarira umwami umuzungu icyo gihe rero baragendaga bakavuga bati uyu mwaka iki gisekuruza umugabekazi uzagitwara azava mu mbega icyo gihe rero bakaraguriza umwega mu gihugu uzabasha gutanga umugore w'ingabwa uzabyara umwami umuzungura icyo gihe baragendaga niba babonye umwega wo kwamakara bakajya aho ngaho kwamakara nanone basanga afite abakobwa benshi nabo bagatera inzuzi zigafata uwitwa kankazi baturiye niwe ubaye umugore w'ingabwa bakamuzanira umwami batidora umugore w'ingabwa ngo uyu mugore uzakubyarira umuzungu bikabibanga arya umwami ndetse n'abira kuko burya n'umwami yabaga ari umwe mu biru usibye ko atabagwa umwira mukuru kimwe n'umugabekazi bose babaga biru abo mu nda y'ingoma bayinywera igihango bakemeza kukivira ndetse no kukigwira nuko bikabaho rero kugira ngo ariko habeho abantu bahisha bahishira umugore w'ingabwa habaga yuko ibwami batoranya abakobwa beza bitwaga imirerwa bakabashyira ibwami umwami agahitamo abagore bandi umwe babiri batatu bane batanu bakaza bagasanganira aho undi yingabwa noneho bakaba abagore bose bitwa abagore b'ibwami mu mateka y'u rwanda ntabwo urwego rw'umwami kazi rwabagaho niyo mpamvu mu mateka ntahantu uzajya wumva ngo kanda ko afite umwami kazi kanda ko afite umwami kazi ntoya bose babaga abagore b'ibwami iyo yamaraga umwami baje gutanga uwo mugore agasigara niwe we wategekanaga n'umuhungu we akitwa umugabe undi akaba umugabekazi ariko umugabe umwamikazi mu mateka y'u rwanda ntabwo byigeze bibaho icyo gihe rero muri aba bagore b’ibwami bitwa imirirwa nibwo hasi batoranyagamo abandi bitwaga abagore b'imihango abagore b'imihango babaga ari abagore bagombaga kujya gucunga ingoro z’ibwami ziri hirya no hino mu gihugu bagacunga abagaragu baho bagacunga amatura n'amakoro ahaza kenshi na kenshi hari n'igihe batanabyaraga n'umwami bitewe n'uko umwami atabonaga igihe cyo kujyayo ngo babyarane babyarane nabi mw'ami niyo mpamvu ubona iba bamubona agashirizi n'igihe kirekire uyu mukobwa atabyaye atabonanye n'umwami hari n'igihe waba ujyaga no kumusaba bakavuga bati mutwihire bakajya kumushyingira undi ariko kenshi na kenshi aba ni bitwaga abagore b'imihango niyo mpamvu mu mateka y'u rwanda uzumva bavuga ngo umwami yagiraga abagore benshi ntabwo abagore benshi mu mateka y'u rwanda b'ibwami babaga ari abagore baryamana n'umwami bakabyarana ahubwo nabacungaga imitungo y'ibwami hirya no hino babaga ari abagore bakitwa abagore b'imihango muri abo bagore rero hari abandi bashigaraga mu mirerwa batarongowe n'ibwami babagore b'ibwami baba b’imihango cyangwa se umugore w'ingabwa abangaba babaga ibwami bakitwa ibyendajuru niyo babaga bashinzwe kubabajamo b’ibwami bakarera abana b’ibwami bakabamenya ariko nanone umwami yagira uwo akunda mu be cyangwa mu bikomangoma akaza agafatamo umwe muri abo kubwabizabimererwa ibyendajuru bari ubwami nuko umwami akabashyingira abasigaye bakazarinda bapfa badashatse niyo mpamvu bitwaga ibyendajuru nuko rero igihe cyarageraga niba wamaraga kuraguriza uwo mugore w'ingabwa hakurikiraho kuraguriza ngo ese bana azabyara ninde uzaragwa umwami n'imfura n'ubuheta n'ubuheture n'imiburo n'irwasa n'inyamwasa n'inyandwi ni macumi ni misago cyangwa ni n'ikarenza nibyo noneho nanone bakajya kuraguza bakabaza abapfumura bihe baba amenya rwanda bakababwira bati uyu n'uyu urugero bati umuherereze bucura misago niba uzazungura se ku ngoma abagore rero bakagenda bakabaho umwami akabyara agaheka n'abana be bose abagore bose bakabyara wajya bakumva kumva bakavuga bati uyu mwana wagenwe n'indagu umwana wa cumi n'umwe niwe wavukanye imbuto agiye kuba muzungura wasi icyo gihe nibwo ibwami bavugazaga ingoma bagatangaza ku mugaragaro bati umwami yavutse kandi yavukanye imbuto kuvukana imbuto ni ukuvuga ngo yavukanye umugisha uru tuwe abandi bana b'ibwami bagiranye bavukanye kuko ari we inzu zizereye akazaragwa ingoma ya se barangiza bakamufumbatiza imbuto z'ubururu imbuto z'amasaka n'inzuzi bakavuga bati dore umwami yavutse mutangire mu muramye agiye gutozwa kuzatwara urwanda mutangire mu yoboke angana se anganagihanga cyahanze urwanda kandi angana imana y'urwanda rwanda kuko aho byavuye aho bagira bati umwami w'urwanda avuka n'imbuto ntabwo ari imbuto bubuto ahubwo n'umugisha imbuto kenshi na kenshi bivuga umugisha bivuga amahirwe umuntu aba yihariye yarushije abandi baba bene igihugu cyangwa se abo bavukana ngayo nguko rero niyo mpamvu muzasanga mu mateka y'u rwanda hari igihe ugiye ku ukabona abami benshi b'imyungoma ugasanga ni ba bucuru cyangwa se n'abana bo hagati ba nyangwe ni ukubera ko bangaga kugaragaza umugore w'ingabwa hakiri kare kuko n'ubwo umwugore yabyaraga abana barindwi umunani icumi nta n'untu yaba agataramenyekana ko ariwo mugore w'ingabwa yamenyekanaga ku munota wa nyuma ubwo batangazaga bati umwana byaye yavukanye imbuto yavukanye umugisha wo kuzaragwa ingoma nibwo noneho batangiraga kumenya bati buririya nyina yabaye umugabekazi nta kundi mu rwego rwo kwanga amashyari kwanga amahari kwanga abatangira kurwanya ingoma hakiri kare niyo mpamvu kenshi wasangaga umwami uzazungura ise yavutse ari wo wabucura twavuga urugero rwa hafi twavuga nko kuri musinga yari umwe mu bana bato Rwabugiri twavuga kuri rwogera yari gucura mu bana ba gahindiro twavuga na rwabugiri ubwe yari bucura mu bana ba rwogera n'abandi n'abandi bagiye bavuga na se ntabyo nuko byamugendekeye ndetse n'agahindiro abo bose abagiye baba abami ari imfura ni bake cyane mu mateka y'u rwanda ariyo mpamvu benshi bagiye banagira n'ikibazo cyo kugira abarwanya kuko bagiye bamenyekana hakiri kare ngaho nguko rero ngo kuko umwami w'u rwanda yavukanaga imbuto akaba ikimenyetso kigirwa impaka akavukana umugisha akima abandi ngoma akaba yigenga kugeza ubwo azayitanga nabwo akayisigira umuhungu we wabaga waravukanye imbuto muhorane imana y'u rwanda yaramusize insanzabera jean dodiye intiti itekerereza ingoma